Uzi gahunda dufite? None? Uzi ko twagiye tukindikisha umuceri? Iki? Twarangiza tukaza tukindikisha ibi mboga n'ibi birungo byose by'umutuku kugira ngo tuze tubishyiremo, abashyitsi batatunyuzamo ijisho. Baricisha he si kukomeye? Ijisho baricisha he kukomeye? Uzi ngo nihe bari inyuma? Ubwiye ngo ni ugusanga tutabiteguye, kandi uzi ibintu baratuzanira ukuntu ari akangari. None abaye umuceri mugugejeje. Bande se? Bande bagugejeje? Tumuka, genda, ndakubwira. Zana jewe. Ujye urime. Mbyikurikiranire. Ujye Zana. urime. Jewe mbyikurikiranire, urebe ko ntabishoboye. Rimwe nimara gatatu ndahita mbigusukaho. Izo nkwereke noneho sasa kugira ngo ubone ko nta n'ikintu. Bo. Abantu nta no kugira ngo mukorere n'akantu na kamwe, ahubwo ndebera ukuntu mwimereye ubu. Nta no kuba muratunganya n'ago masahani, mushaka basanga mushagaraye guca urugo, wagira ni urw'abasazi neza neza. Ariko ko jani ntabwo muzi ko muzi ibintu bishusha, ariko None ndeba ibyo byana byisesetse mw'iyo nzu. Ubu abo bana bari mw'iyo nzu. Mu nzu muhagire neza, mukwakwanya ibintu byose mubishyire ku ruhande rumwe. Mwebwe Mumenye ngo ubu muri mu biki? Muri mu biki? Bimeze neza. Kanoze amasahani. Ahubwo murashagaraye. Ahantu ushaka kugira ngo habe neza, kugira abashyitsi bacu icyo nzico. Mbese mwa muratunganya n'utwo tuntu? Ese mwana, wowe uri guteka? Kwifata gutyo ubu ngubu. Ariko si umva, tuvuge, oya, tuje turavugisha ukuri, ni ukuri kwima ngo ndebera. Mwese murebere. Ariko murebere. Oya, buriya Murebere. Oya, ariko Murebere. oya, reka mbabwire, Murebere. tuje turakoresha ni ukuri mu Murebere. by'ukuri, sibyo? Ngaho reba, ni ukuri. Ngo Reba, abashyitsi murabizi ko tubiteguye, muzi ko turi gushashana. None reba ibiryo mutangiye kubisharagura. Wabaho utumvishije umunyu gurimo. Ngaho Umunyu. Amasahani wacu ntaziwe wakemeza. Wakoze mu masahani si cya cyana kindi cyagiye. Dore coco. Babaye nka nyina si babiri. Aha. Ntabwo ari nka nyina. Ikiragi kiti ntabivuga. Ngaho reba. Ende. Sha, Ma papa yabyicariye. Mama, reba ahangaha. Ma papa yabyicariye. Uruhande rwa rw'uwo mushyitsi. Uruhe? Uru nguru. Reka niyogereze da. Reba umuceri nagusize kugeza. Mutagira ngo ni jyewe urema, ni rimwe gusa nkoze. Bigende neza, ndebera ukuntu mwifashe ubu ngubu. Urambwiye ngo ndebe muri kubura iyi mbuga wayikubura mbese? Ubu nibwo mwiteguro. Yewe. Ubu nibwo mwiteguro dufite mwiteguro. koko. Yo. Ukuba mumaze kurya ibiryo byose mukaba mugejeje. Inde muri ati abana bagiye. Umva nkubwire rero, uri kubyumva? Haguruka, uruhande rw'iyo safuriya yegerayo. Ndi kugira ngo haguruka sikigariwe. Ubu umuntu ubumuga burifashe, wicaye impande y'ibiryo, uri kuja baguruka. Wagira utumvishije umunyu washizemo mbese, kandi ni kukubwira. Mama, dore amasahani nayasoje. Mumpigamira, mpigamira. Gajane mu nzu hari ibyo bintu, ibintu mubaga muri kwigira, muri kubyigira kugira bigende bite. Nanjye reka numve ko Wumve iki? Reka numve ko umunyu none ni jyewe wabitetse, reka numve ko harimo umunyu. Ndebere, subiza mugira vuba neza hamwe, genda toka. Papa, reka nkumve ko harimo umunyu. Genda, ubu urakora nako kazi. Icyo cyana cyaje gushaka inkwi, cyaje gushaka inkwi. Barasha. Kanza ariko papa gu wangegera we nkawe uje he? Uje uturutse? Toka, genda. Itonde. Umva wa mwana we, utonde, utuze, utuze. Naba mushaka ushaka hari ngo ibintu Tubaye huti. Ariko ibintu mbireke mubyikorere, ibintu mbireke mubyikorere, ngandebe sawa, nta kibazo. Ry'imboga n'umuceri. Mwifatanye na nyoko. Uzi ko buriya ibintu muri gukora, ibintu bibiri, uzi ko wabona bijanye kwa ntuza, kubibitsa kwa ntuza. Ariko we. Nawe ibintu ngenda bireka mubyikurikirane, uri kwifata guco gusa. Nayikoreye. Yewe. Ibyo biryo wabisubizaho wa mwana we. Ibyo bintu urimo urabizi, uzi ibyo ari byo. Subiza ku mbabura. Njye rero papa, witonde. Ha. Ariko buriya uretse ibintu by'intuza, yigarurira igitereke aho ngaho, aho ubaga uri kwigira gutyo, uri kwigira inyegera, uri kwigira inyegera mu biro. Egera si. Wa mwana we waje urakura, ariko mwe barabaroze cyane, muri abasazi, nta n'uwo muri bazima. Mwasamye. Ibi biryo bireka aho ngaho, ni iby'abashitsi, bireke, sibyo? Sibyo, je ndi kumva umunyu, reka numva umunyu je, reka nze numva umunyu nashizemo, niwo wabitetse. Witonde, witonde. Ibi ngibi bireka aha ngaho, sibyo? Bireka aha ngaho, nta nubwo urongera kubikora. Ibeshe, ibeshe. Wa mwana we. Ariko mara uzi ko narumbije mu Nawe kureba. ibintu urimo urabizi. Rimwe, kabiri, gatatu, wahagutse hariya amasafuriya. safuriya. Uzi kuri ingegera mbi ntaso. Ariko Umuntu w'umugabo urifata ukaza. Yabiriye doya. Ziba nawe ceceka. Aba bana uzi ko ariho batosheje imico. Ntaso. Urifata umuntu w'umugabo. Bari kurinda baza ku masafuriya, bari kukwicaraho gutegura uruhe rwese. Ewe data we. Rebe kiboshe. Imboga murazimaze, umuceri ntabwo muzi ko ari iby'abashyitsi mwagira. Ntabwo impande y'amasafuriya. Ntabwo umugabo wicariraga amasafuriya. Muzabingegera. Reka nze nkwereke ukuntu tugiye kubikora ibi biryo. Reka nze ibi biryo rero, reka nze njyewe. Ndavuze ngo ziba. Kubure, kubure. Kanze. Kubure impande y'amasafuriya. Kanze tuje kubibitsa mbese kugira ababana badakomeza kuba barabiri. Hambara. None bari kubikira, bari kurinda babikinira hejuru kugira ngo bigende bite? Ikintu cy'ikigoryi gusa. Menya ngo umuntu w'umugabo Ne. aricara agategereza. Yego nyine, jewe nibyo ndi kubyumva. Ceceka, ziba. Aba bana bawe reka nze Bamubwire. tubibakize, tuje kubiba tubibikije, turahita tubigarura. Wazibye nkakubwira. Wazibye. Ndimo ndi kukubwira ngo tekura utibye Kanze kugira nkwereke. nkubwire. Yes. Ceceka, ziba umanze wumve. Umuntu w'umugabo. Zano nkwereke. Ukorera iki? Hagarara hariya nkubwire ibyo nshaka kukubwira. Wangegera we. Ndimo ndakubwira ngo umuntu w'umugabo arategereza bagateka, akicara muri saro bakamugezaho ibyo kurya. None ingegera nkawe wicariye isafuriya, ibyo twabyinikishije. Wewe bari abana uri kurinda wabaronka Kanze intuza. nkubwire, kuri n'ikigoryi, kuri n'igicucu, uyobeka ibiryo Ariko twanateka. mbese byikorere nta kibazo. Uzagibaga ubwo ago mafaranga, uzagibaga uwo wishure ntari kumwe nawe. Ikigoryi, amafaranga Aho twagiye niba ukomeje turinikisha. kwigira gutya. Oya, Niba ukuntu ukomeje kwigira gutya ubu ngubu njyewe kuza Ceceka ariko, nkavuga indi. Ziba, va hejuru. Uzi ko reka nze nkubwire wa mugabo rwose, ni mwebwe mutubaga umuntu mbese. Tega amatwi tuganire twitoze. Sinzi ikibazo. Tega amatwi ariko tuganire Sinzi, reba ngambwiye mbese ibi bintu. Aho ziba rero nkubwire. Ariko mbese mbwira. Waziba. Zana ndi Wamaze kumva umuntu. kuziba nkubwire. Zana ndi kumva umuntu. Saba, reka nkubwire. Uzi gahunda dufite? None? Uzi ko twagiye tukindikisha umuceri? Iki? Twaraje tukaza tukindikisha ibi mboga n'ibi birungo byose by'umutuku kugira ngo tuze tubishyiremo abashyitsi batatunyuzamo ijisho. Baricisha he? Si kukomeye ijisho, baricisha he kukomeye? Uzi ngo ntibari inyuma. Ubwiye ngo ni ugusanga tutabiteguye, kandi uzi ibintu baratuzanira ukuntu ari akangari. None abaye umuceri mugugejeje. Bande se bande bakugejeje? Tuma ukagenda ndakubwira nti Zana jewe Ujye urimenya. mbyikurikiranire. Ujye Zana urimenya. jewe mbyikurikiranire urebe ko ntarabishobora. Rimwe nimara gatatu ndahita mbigusukaho. Izo nkwereke noneho sasa kugira ngo ubone ko nta n'imikino. Bo Noneho sasa reba. Rimwe, kabiri, wavembere, tuma ukagenda. Ziwazana je nkabitogosa, uzi ngo byananiye, uzi ngo birananiye. Ndahita mbigusukaho. Umugabo ni guta umuntu w'umugabo yifata akaza akicarira ibiryo. Nimba nsizemo nari ngiye kureba akantu umuntu aze yicara aratambikize imboga yazimaze, umuceri bawubaze, ngo bano bashyitsi turabagaburira iki? Ibintu by'ibigoryi gusa. Wongere ugaruke hano imbere y'isafuriya, ndahita nguturitsa ndabigusukamo ako maso garobokemo. Wangegerawe ibicoco gusa wamanyi. Mama, ndi kumva inzara iri kubona, ndashonje kandi urabizi ko nakoze akazi kenshi. Ko ndi kumva nshonje kandi urabizi ko nakoze akazi kenshi. Ngo uvuze? Wampa dukeya. Uduki? Uturyo duke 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 duke. Nakoze akazi, reba mvuye gutira amasahane, nogeje amasahane, nakubuye, nagize ariko reba ukuntu papa Ariko gahunda- papa na cya gisaza cya Sima. abantu bari kubirya navuga bakankubita. Ariko gahunda Mama. gahunda Ma, dufite reba hano cyahoze murayizi. kiri no kubirya. Gahunda dufite hano murayizi. Reba 9:00 zirageze, umuntu atari yirira ngo mutegereze abashyitsi. Duke ku karushe uturyo duke. Ngiye guca inkoni n'ibintu abasatura. Ndagucira aho burakera. Ariko mwana wa, uzi n'ikindi? Buriya mwifashe nabi kandi kamabwire akabanga mutari muzi. Hano dufite abashyitsi bakuru b'imena rero. Baratuzanira iki? Abo batatu. Baratuzanira iki? None ikintu kiri kunshimisha, bampamagaye nimugoroba, batumva ejo tuzaza tuguhereze iki, tugusure. None umwe kaze nkubwira ukuntu yavuze. Umwe yavuze ati: "Njyewe nzazana akawunga," undi: "Nzazana intonore." Urumva, undi aravuga ati: "Nzazana iki, ibirayi." Reba ibyo bintu byose by'ubutunzi tugiye kugira hano iwacu, maze natwe tukabiteka tukamara nk'ukwezi kose turi kubirya. None mu kugira ngo bino biryo nibibahereza mukabimara biragenda bite? Ma, uzi ngo buriya hari n'iki, wibuke ko hari abashyitsi baza batanikorera. Ariko Ariko kuba muri kumwe nanjye kandi ababwira ngandebera bose bazi kubikecera impande ibi bintu ni batanu, ni batanu, habe batanu, ntacu nta kibazo. Reba nk'uyu muhungu, reba nk'uyu uri kuza kukicara impande, ndebe. None ugiye he? Uri gufata so wagegera. Ntacyo, reba ma, yegeye isafuriya. Nguyu. Yegeye isafuriya. Ubu ibi bintu wambwira ngo kaze nkwereke. Ariko Kaze. Ma, Iyo yibake safuriya. yibake. Ariko Tuyishyire iyi hano ma, tereka aho tuyishyire barata hano. Mwana wanjye, iyi niyo ibaye saro ko ndi kubona mwese mwaje kunkikiza mushoranye nk'imisure. Arega mama, Ukura ko hari aha. Abana kugira ngo bigende bite? Mwareba kigiye gukozamo intoki. Reba nk'uko umunyu ukuntu bamwe kugutagaguza. Sinzi ikibazo bafite, ni ukuri kw'Imana. Ubwo mwanya nagusize bongone. Buriya. Ndi gusiza muri uwo mwanya, ndi gusiza muri uwo mwanya. Ubu ngubu unyoko avuze ati: "Wa mugabo nawe gira uteke," ntunce nto nateka se bigatekeka? Papa, wowe uryaga byinshi, ntabwo wateka, bajya barareka ari njye guteka. Ubundi kugira se bigende bite? Ma, uramuretse ngo abirye, ma, reba ukuntu bari kubirya. Tangiye wambo. Cyari utwana uko mwese nabisha nk'ibyo. Kinza ariko. Bice. Niba mudashaka Njye ndabizi ukuntu mama kumva, akabishaka. kumva kimwe nahita gikura amenyo. Ibi biryo wabibakiza ukaja kubicumbikisha hariya, igihe abashizi barazira tukaja kubifata. Njya kubicumbikisha. Wabyanze none. Cyaziba. Niko mahoro waba wihaye. Ariko reka gufatira iyo mpanga. Aha niho mahoro waba wihaye. Ariko uwo ubundi mugore we. Isaha, umva isaha, abashyitsi banambwiye yenda no kwegereza, yenda kwegereza ibiryo, kandi ndi kubona bimaze no gusha. Isaha abashyitsi bo baraje, ngomba kubitegura. Twanurire. Ntabwo. Katubyanure. Oya, Katubijane mu ndabyiyanurira. Kandi Ndabyiyanurira. Nta nubwo waje mu turimo ngo uje gukora cyane cyane. Bagiye kuza kudusura, ngomba kujana inkwi tugateka, bagasanga abashyitsi bakazaza bagasanga duhishije. Ntabwo ariko ntabwo uri umutwe. Wakwitona nkikora mu isafuriya. Kugira ngo bigende bite? Ma. Ugiye gukora kugira ngo bigende bite? Ugiye gukora kugira ngo bigende bite? Witonde. Wapfa kuyasa, wapfa kuyasafuriya, ndakwesura. Wapfa kuyasafuriya. Uba witonde, witonde umuvuduko. Witonde, witonde kandi wa mwana we, wa mwana we, ikibazo ufite sinzi ukuntu kimeze, ni ukuri. Ah, igorata mwana wanjye, zana zana, kira ahangaha nimugoroba. Wakwitonda, wakwitonda, witonde kugira ngo Ni ukuri papa, ntabwo gake gake. Itonda gufite ino rusha mu mutwe, gabanya akavugo. Uri kunywa itabi? Si wowe wari wagiye igihe rero abandi bari mu kazi hano kasheshe intware, none ndebere muve ko ibyo biryo ni iby'abashyitsi. Ndebe Ibi biryo ni iby'abashyitsi, sibyo? Umuntu abishyize mu nzu hari icyo yaba. Ubu narabyaye narabyaye. Yewe, aho kugira ngo ibyo bintu, ariko aba bana Ubu narabyaye, narabumvise. Ndebe ntawe ubu ngubu mbese ntawe ugiye mu byo. Ubu narabyaye, ubu nanjye nafashe agashuka nitera ngo narabyaye. Rebe. Hari abana, hari umugabo, bose ni ingegera, abana, umugabo, bose ni Wabibaka. ingegera. Wabibaka, wabibaka. Ndebe ubu ngubu ibi bintu man, ubu nje wambwiraga ibi bintu by'ikowe bijyanye mu nzu mbese wa Birambiwe, genda na Ibi bintu byanyu. Ndaruvamo, ndaruvamo we, andazana hano, reka uye ngujyane. Ujyane amarozera, urandebera nawe twarabyaye, gufite abana, ubu si wambwira ngo byitwa ngo ndebera mfata abafata, nta no kunyumva habe na gakeya. Wose uroroshye. Izi mico ni iza nyina, ni iza nyina. Wowe uroroshye. Izi mico ni izawe zose, nibo bakurikije, waribyaye neza neza. Ntacu muzanogonore mbese we, ntamenye ngo n'ubundi ntacu ngima zangaha, nkamenya ngo karibo shaka birarangiye, gusa wambwira ngo byitwa iriya zina. Wose uroroshye, umuntu w'umugabo urarwana n'abana amasafuriya, wowe utari Ibyo ingegera. ngibyo ntacyo bintwaye na gikeya, si Ugiye kuruhika none. Nta kibazo. Hava. Ugiye kuntwika. Udatwika. Ubu none wambwira ngo byitwa ngo iki? Soni, ubu ntabwo muzika abashyitsi begereje kuza. Nta kibazo. Mwagira neza hano mukagabanya akavuyo. Ibyo ngibyo mujye murabikora uko mubishaka, si nta kibazo, ibyo ntacyo. Buriya ngiye kuza mukambwira muti Reba ni fondasiyo uri kuyihirira. Reba ngiye Gusa kuza abashyitsi kumbwira ngo baraza bicare. Kuza kumbwira ngo abana tubohereje nangahe, ibintu tukabitunganya batarahangara, ibyo ni ibintu byagorana. Nako twababwiye tubashyire. Byagorana. Tubagire. Byagorana. Wareba niyo ubajana Ubona kubwiye ngo njye kuboneza urubyaro, si ntiwanze. Ukabajyana kwa Ntiwanze ngo nyirakuru. nimbabyare nkaho wari ufite ibyo uzabahereza. Wabajyana no kwa nyirakuru, sinamba ahandi hantu. Ngo kwande? None ndebera. Mugabo y'ingegera gusa, ngo nabyabana ngo nzabajane kwa nyirakuru. Nawe uri ingegera mu bandi. Nta kibazo, ibyo ngibyo ntacyo byaba bintwaye, si ibyo ngibyo nta kibazo, ariko gusa njyewe ndababwiye ngo ibi bintu nimutabikora ngo bije ku murongo. Ufite inda yarakurenze, inda yawe. Agera papa yasa. Nawe nimba ari kuvuga. Ibyo nta n'ibiryo gusa byagusajije. Abana, imico ni izawe, niweho ni nyina. Ibi ni ibiryo gusa natekeye abashyitsi byagusajije, ukaba wataye umutwe. Nta kibazo, nta kibazo, ibyo ngibyo tubyihorere. Reka nkubwire rero, ngaho tubyoroshe, tubyoroshe. Abashyitsi bararya iki? Tubyoroshe rero, mugabo mwiza. Bararya iki? Katubyoroshe. Bararya iki? Abo bashyitsi bararya iki? Cyatuganire nyine, mugabo mwiza. Umbwire iki? Umbwire iki? Umbwire iki? Urabona koko twarababyaye kandi ntaho twabashyira. Kiriya kintu None. cyo kugira ngo nzabajyane kwa nyirakuruco ntabwo cyavamo, kuko ntaho wananirwa abana ngo nurangiza ngo ugiye kubahereza We ugihugu. Uba mujaniye babiki? Ntabwo wabananirwa ari abawe ngo ni kubajyana ahandi hantu. Ahubwo reka nkubwire, reba nk'ubu dufite abashyitsi. Watujije, None. ndagutaburira ku gasahani ukarya, Jewe ariko tukamenya ibyo ngibyo bindi muhaga mu rwengero. Turagize ukuri. Jewe mvuze Mama, nti uracyari nagiye mukabyikorera. gutongana? Jewe mvuze ngo nagiye ibintu Ma. bigiye kubyikorera, ntabwo byareka kuja mu buryo. Mama, uracyari Jewe gutongana? mbyikurikiraniye nto byagenda neza. None ariko Sigaho abana bose twatanye bango bajyane uri kwa kubantereza. Ariko papa ugira Kubantereza nta kibazo. Papa ugira inda pe. Munyifatanye mwese, munyifatanye, ntacyo, ibyo ntacyo bitwaye. Isafuriya yose Munyifatanye. y'ibiryo urayimaze, ushaka Aho, kurarya uko wenyine. uneza abakobwa banjye ngo bantuke, ntibantuke, nta kibazo. Ako pana ukuri usuzugura mama. Mujye Niba ari uko mubyaraga mujye ibihugu ku gusa. safuriya, Mama, mujye usigaye ubwo ni uko mumusuzugura. nguko. Mana, reka Nta kundi, kugutera stress ngo nta kibazo. nakubone tujya kwa Nta kibazo, mubyikorere, mubyikorere, kubyikorere ibyo Ah, ntacyo n'ubundi bintwaye. ugenda, n'ubundi uraza wasinze. Umva, ibyo mubyikorere, ibyo ngibyo nta kibazo. Cyangwa tugikubite. Oya, mwe mukubita namwe kuko Nta mufite kibazo. inda yarabarenze Eh, mwese. bantereza. Bino bihugu byose byakurikije. Bantereza, nta Tugira kibazo. gutuza, twakire abashyitsi bagiye kuza. Ibyo ngibyo wenda muzavuge muti mucize hasi ku butaka muranogonoye, nta Ngaho kibazo. ipfa. Ibyo ngibyo ntacyo byabitwaye. Ntabwo bazakunogonora kubera inda yawe. Inda yawe niyo izaguta ku gasi. Ma, twigende tugende tujye kwa n'abashyitsi n'abashyitsi. Gorya Abashyitsi niki barangije. nta kibazo. N'abashyitsi baraza bikoreye ikiba gutuma umuntu Ibyo atinya. ibyo mubyikorere, nta kibazo. Ibyo ntacyo, nta kibazo. Ibyo ngibyo nta kintu bitwaye habe na gikeya. Janvier, umva nkubwire, urebe ukuntu Ma, mureke. Ibyo ngibyo mubikore, mugende. Janvier, barata muhungu wanje. Ntabwo Gabanya umunwa nitumire umuhungu wanjye. Barata Janvier, ukuntu ibintu bimeze, abashyitsi twiteguye. Ntacyo ushaka. Ibyo ngibyo bindi byo byose muri kwigira. Ubwo Ibyo nimugoroba ngibyo. tuzi kuko nawe ukoma isafuriya. Ntacyo. Umwuko ndawugwa n'isafuriya igomba kuko akawunga ko bagiye kukazana, baratuzanira ibyo turamara igihe kirekire kuburyo natwe turaba mu munezero. Ntabyo, ntacyo bitwaye. Abana kubandohaho. Ni abana. Sinongera kumva uri gusakuza no kurinda y'ibiryo we kigabo we. Uramenye iriya safuriya utibeshye ngo ugiye kuyikoraho, si ubwo kaba kiboshe byaba byarangiye, si Aba babyeyi basinya. Wibeshe, uramenye. Mana, nukuri kw'Imana. Ugiye kuyifatira safuriya, wibeshe uyikoreho, ubwo njyewe tube babiri ahangaha uri kwifatanya na nyoko. Ziri mu nzu isafuriya. Nta kibazo, iyo bakarangiye biri hejuru. Tonda nkwere. Ibintu kumbwira ngo mwa bantu mwe abana mukanteranya, ibyo ngibyo buriya na rimwe kuza kunyigiraho intuza, ibyo bindi mubaga muri kwigira. Nje nta kibazo, nta kibazo, mwifatanye na nyoko mwikore ibyo mushaka, ntaco, ibyo ntaco bintwaye habe na gikeya, sibyo? Nta kibazo, ntaco. Hano kuza kumbwira ngo tuzagukura, muzakubite sha, muzakubite, ntacyo, ibyo nta kibazo, nta Kandi iyo kibazo. papa isafuriya urarongera urayisohokanye. Ndebere, Ndebere. Umwana ngo ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka Tonda iki? icyo papa, uyu munsi turaba. Ushaka tubabire nkanje nawe? Yego. Yego. Ikibazo cyo kutaneza amavi. Ngahiyereza. Hawe. Wiyereza. Ha. Ibe noneho wibeshe mpite nkwezura ibyo bindi murimo, ibyo bindi murimo, ibyo bindi murimo. Reba mama reba mama yasize ibishimbo. Wampa amahoro, wampa amahoro. Yashize ibishimbo, ngiye kubigorora niturangiza. Genda urobanurire mu nzu, umva impande, sibyo? Umva impande, umva impande, genda. Ujya Turi kureba. Wowe nyoko mukomeze munyigireho intuza. Turi kureba. Hawe. Murakomeza. Mukore ibyo mushaka, mukore ibyo mushaka, nta kibazo. Akagabo kangana nawe nako kurwanira mu Ibyo ntacyo, safuriya. umva abana bawe ukuvuga ngo bari kumbwira ahangaha, ntacyo, mukore ibyo mushaka. Urakomeza kunyombera, uramwamaze Ibyo kunshaka nta mu kibazo, ntacyo bintwaye. Kubera ubwo bwatsi bwose baramamagaye ngo baraje. Mukomeze, mukomeze. Baraje kuza aho barangije Mukomeze. kuza, si ubwo wagera gutuza ko baje. Barahire. Bagiye gusanga umeze nk'umusaso ngaho. Ibyo bindi Baseka murimo. mu tubango murasa bahamagaye uje kubatura. Reba mama. Ibyo ntacyo. Warangije nawe winjire mu nzu, muraza muje kubatura kuko ibintu bagiye kuzana byo nakangari. Mugabo mwiza, hano bantu ibyo mushaka. Basheri baraje. Beke bari bacishemo, nta kibazo, nibyo mwiyemeje. Ushaka ngo batunyuzemo ijisho. Ma, dore nari nzanye intebe. Bacishemo, ibyo ntacyo bitwaye. Ni ikindi kibazo. Twitware neza, abantu bafite abana bangana kuku, mwitegure gutura. Ibyo ngibyo nibyo ngibyo ntacyo Baraje. bitwaye. Ibyo ngibyo Mwishushe ntacyo mugende bitwaye. mubature. Ntacyo bitwaye. Imifuka zo barazizanye rwose. Kamera imeze mute, imeze mute, ni sawa? Neza. Muramura yego, mukomere cyane, ni karibu. Yego.